Hello guys, nkuko bisanzwe ni Rodrigue Films TV mukurikiye. Tugiye kubana muri aka kanya, tugiye kwigana agasomo gato, tugiye kwigana gucuranga umukunga ndetse no kwabijyanisha ucuranga muri bazi, wenda ugacuranga nko mu ndirimbo hagati mu gihe bari kuririmba ndetse bagakoresha n'igihe cyose ushakiye. Ngiye kubanza ngacurange, ndaza kubikora step by step, muraza kubibona. Tubiri turimo ntago ari twinshi, tugiye guhera kuri kara ka mbere nimbanje kwerekana, nimara kugasoza ndahita nkurikizaho n'akandi kandi kari kajeho. Ndaza kwerekana n'akandi kantu gato wacuranga kuri base. Ngiye guhera ku ka mbere nimbanje gucuranga, kuri right hand wenda ibanze byumvikane. Kabiri kumvikana kuri right hand, uraza ufate G sharp, ufate na C sharp, uhita ufata na F sharp, ufate ino kode ubwo noneho ujya kubicuranga, uri kubibona. Gasubiramo rimwe, none ndakeka umaze kubibona, utabibonye waza gusubiza inyuma wenda ukabibona. Kugira ngo wabibonye, noneho tugiye no kuri left hand aho bijyanisha noneho na base. Uri kubibona? Maze kumenya yuko yimuka gutya, noneho uhita ubihuza noneho ku buryo ucuranga, noneho ukoresheje speed wihuta ukahita uhera kuri hano kuri C sharp ujya kuri F sharp.
kubibona. Bazayikoresha n'ahantu henshi kuko ari byo twari twigishije kuri right hand, ariko panyuma twari twigishije byahura kuri yangira mu mwabibonye. None tugiye gukurikizaho aka kabiri. Aka kabiri ngiye kugakora na none, wenda ndaza kukerekana gake gake gahoro gahoro. Baze kuri right hand none ni bya bindi bisanzwe ukugenda wa imuka bisanzwe. Uri kubibona kuri right hand ni bya bindi bisanzwe. Noneho tugiye kwiga baze yayo. Gake gake. Uri kubibona noneho nabijyanisha na right hand. Udashaka gukomeza gucuranga ibintu bimwe, ushobora no kongeramo aka kantu. Thank you.
kora subscribe, please kora subscribe. Twitter dukomerezaho na kandi wenda kanyuma dusorezaho kuri base gatatu wenda wakoreshamo. Guys, tujye gukomeza na ka kandi ariko turaza gukomereza mitemberekana kandi kabaze kamwe twite dusoza, wenda tuzakomerezaho n'ubutaha. Akantu kamwe ariko karimo tubiri, ubundi nkahita mbereka niyo base. Ndakeka muri kubibona. Akambere murakabonye, reka dukurikize aka kabiri. Mwakabonye kose, mwakabonye. Niba ugacuranga kose noneho ugafatanye banze ukumve. Noneho tugiye gukomereza noneho na ka kabaze kandi kanyuma ari nako tugiye guhita dusorezaho. Koroshye. Uraza ugafata hano kuri G, uzamuka noneho uhita ujya kuri G, kuri G sharp. Urafata hanga kuri A, uhita ufata kuri A sharp. Noneho dusoreza kuri C sharp. Urasoreza kuri C sharp, ariko bwa kabiri uraza kwimuka ugiye kuri B. Thank you.
nishimiye cyane nkuko bisanzwe ni Rodrigue Films turi kurabanaga kandi ndizera yuko amasomo turi gushyira ari cyari kubafasha kandi tuzakomeza twigane. Icyo twagusaba no kugira ngo utange igitekerezo cyawe, haba ari indirimbo twakwifuza yuko twakora, haba ari akantu wabonye wenda ukumva uragakunze watwandikira. Nawe watanze igitekerezo cyawe dusaba akantu kugakora tukaba tutaragakora, ntugire ikibazo kuko turi kubikurikirana, turi kubikora, tuzabikora byose uko biri ku murongo, haba sebeni, igisimba ndetse n'ibindi byose, n'izindi style zose tuzazicamo nk'uko mwabidusabye. Icyo tugusaba rero we ni ugukora subscribe ndetse nawe wayikoze ugakanda like kugira ngo amasomo yacu ajye kugeraho buri munsi, kandi turabizeza mwebwe abakunzi bacu yuko tuzafatanya muri byinshi kandi tuzagera kuri byinshi byiza. Turabashimiye cyane, thank you very much.